Ma. Mbega ikanzu nziza Raki. Umva. Irakubereye. Yego. Wabibonye? Maze nayambayeho wagira ngo yari yampimye maze. None so wonde ntabwo yagupimye utanabizi. Wabona yarakwihisha akagupima Raki? Sinziriye se. Nugushaka inkoni nziza. Nkajya mushyira si nkamukubita. Nese hari ikindi nakora? Ntanukundi ibyo nyine byaje. Naramupfukamishije. Nta kintu ntakoze. Ubwo igisigaye ni inkoni nzajya mukubita. Oya mwagiye mureka ishyari koko ni ukuri. None se ni iki? Ni ukuri ni ishyari. Wambaye iyo kanzu, soso nanjye nambaye biriya bintu. Ubu se wambaye wowe ni imbi? Mbega ikanzu nziza Raki. Umva. Irakubereye? Yego. Wabibonye? Maze nayambayeho wagira ngo yari yampimye maze. None so wonde ntabwo yagupimye utanabizi. Wabona yarakwihisha akagupima Raki? Sinziriye se. Ntabwo yampimye. Urabona iyi kanzu? Hari nawe yagiye. Yego mana yanjye. Ndebera we. Mbega ikanzu nziza. Ubu yabitekereje ate kugira ngo akore akantu nk'aka koko. Reba nyine rega mama, nyitayeho. Noneho umva ndumi wenda nemeye. Bya bindi byose. Umva urabona ko byarangiye. Umuntu utangiye kukugurira umwenda. Maze ibintu byinshi yarabyibutse. Biragaragara. None se urabona yataza kubyibuka ikanzu aba yayiguze Raki? Ariko ni nziza shaho. Naye nayikunze. Nk'uko nayikunze. Jyewe ubu byandenze nabuze ikintu mvuga. Nabuze ikintu mvuga ndiyo rwose. Ubwo yayiguhereje kuko ntiwiterera mu birere. Nyine nikarumye kugira atavuga ngo n'ubujajwa burimo ariko numvaga umutima. N'ubujajwa? Atavuga nyine ngo ubujajwa burimo ugumya nishinyikisha ubusa nyine napfiye imbere. Oya ibi neza ntabwo byabura. Ntabwo byabura. Kwa kundi nishima nyine nsaragurika niyumanganyije nawe urabizi. Maze yabwiye ko mfasha n'ibintu byose. Nibyo? Twaganiriyeho buri kimwe cyose nta kibazo twaganiriye bihagije. Maze ubu natuje na kwa kundi kwirirwa mpagaritse umutima wapi. Ubu natuje nta kibazo. Oya rega ibi ni ibikorwa bigaragaza yuko umuntu muri kumwe. Urumva guhagarika umutima kwawe kwari gufite ishingiro. None se niba umuntu atangiye kuba yakwibwiriza nta kintu wamwatse akaba akoze ibintu nk'ibi akagura ikanzu imeze itya akaba yakubwiye ko agiye kujya gufasha ukazajya kugura imyenda y'umwana. Urumva niyo agashishikanye njye muhamagara mubwire. Urumva ko rero ibintu byagiye ku murongo uhubwo ubu ugiye kubyibuha. Wa mutima wari uhagaze tuvuga ngo azakwihakana tuvuga ngo ntacyo. Ahubwo hagize n'uvuga ngo reka Raki intambara yavuka. Oya navuka ariko cyane rwose. Iki imva ubu ibi ni ibigaragaza iki? Urukundo hari icyo se utumva ma. Ariko se ma buriya mutoni ko ibikabigize intambara. Umva icecekere umva mbara ntumbwire mutoni. Ubonye ukuntu abigenje ukuntu afashe ikanzu akayambara. Ahubwo yayikurubanaga mfite ubwoba ko ayica maze. Nanjye narinzi ko ahise ajya kwirukankana. Ibaze. Ntubonye ko nyimwambura? Narinzi ko ajya guhita yirukankana. Sasa ubu yayigira nk'iya soso nabigenza nte none. Ariko Raki ntugakangwe n'ibya mutoni. Reka nkubwire umva biriya byose mutoni yivugisha. Ndabizi ko ari ibintu by'ubugome. N'ubundi ntiyabura kutabigira intambara reka. None se ugira ngo kuva avuze ko uriya ntazabyuririraho agomba no kubyuririraho. Ariko ntabwo birazabinzanaho. Areka rwose. Ngiye gushaka igiti cyiza cyiza. Umva ni igiti se ni umukongote. Inkoni. Hari agakoni k'agakongote kagufi. Zimwe zaba ari abantu bashinzwe umutekano se. Hari n'iyo ujya ukora nyine imeze nkazo. Umva njye mbashyira hasi birayivugisha ngo azatwara ikanzu ngo n'agatenge kanjye ngo agatware. Niba yiyanga azagatware Raki. Ngiye ahubwo ndumva umutima yamyine mpangayitse. Oya ntabwo wabura kudahangayika. Ntabwo wabura kudahangayika kuko mutoni ibikorwa bye byose abishyira. Ibyo avuze byose ahita abishyira no mu bikorwa. Urabona kumufatirana hakiri kare ukamukanga ukamubikamo ubwoba ku buryo azatinya kugira umwenda n'umwe akoraho. Mutoni ajya akangi kusibye ko umuntu yashyiraho igitsure. None urumva byagenda ute? Mutoni dushobora no gusohoka gutya twaza tugasanga ayitwaye. Ariko aramutse ayitwaye Raki
nkagira umwana rajya kura hano mu nzu umva yajya kugarura atakibana hano akaza afuka myisaba imbabazi urabyemera sha rake rwose kano gakanzo ni keza kuba keza wo ni keza erega nawe ntago nawe nyine areba ibintu bigezweho byiza erega nawe ni uwiki gihe eh arasobanutse erega aha nonese neka urambaza iki ye warije kumbwira ngo iki Haze ko mbana ntazi ikintu bimeze. Ibiki? Abona nazi ufite ibindi bintu uri kwitekerereza ntazi. None wajya mbigenze ntese? Nyine mbwira umwanzuro wafashe wa Mutoni. Oya. Mutoni gusarubira hagiye. Bwo umwanzuro wa Mutoni ge wundekere. Sibyo. None so urajya ngo ukubwire. Ni ugushaka inkoni nziza hajya mushira asi nkamukubita. Nese hari ikindi nakora? Nta nukundi byo nyine bya. Naramupfukamishije. Nta kintu ntakoze ubwo igisigaye n'ingoni zajya mukubita niko bimeze naye ndagushije naho ubundi byaba by'intambara hano muri urugo bareke bagume biyaze mu bwonko banazurungutana urumva igoma nyine narinje kukwereka oya ni nziza na umva nayibonye nayibumva ni nziza cyane rwose kuko azi no guhitamo ariko oya ntago ari wayihitiyemo afite umuntu wayimuhitiyemo buri afite umuntu wamucagure w'ishuterake Hello, our fans. Nje nitwa professor. Naye nitwa Raki. So, wewe rero kureba iyi video kandi subscribe niba utari wayikora. Uyu mwaka turasaba subscribe 100,000. Niba utarayikora dufashe ukore subscribe. Niba kandi warayikoze, kora share n'abandi bayikore. Akamara rero kugukanda subscribe, mama dufashije by'umwihariko kuko mama dufashije nyine mukadutera inkunga mu buryo kugira ngo twuzuze ibisabwa. Ariko namwe mama mfitemo inyungu you can't subscribe uhita iyo twa uploadinze video ubona notification bivuze ngo ureba filimi yacu mubambere so ubwo rero abatari bayikora mudufashe muyikore nkuko nyine Lucky abivuze abayikoze nabo bashyaringa abandi basangiza bya bihangano byacu abandi muyikore muri benshi kugira ngo ibikorwa byacu bikomeze kujya mbere Abifuza kudufasha mu bundi buryo mwakoresha mobile money ibaruye kuri mu Rwanda Shyaka Daniel kuri iyi nimero Abifuza kudufasha bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwakoresha Western Union cyangwa MoneyGram kuri iyi nimero amazina mwakoresha ni mu Rwanda Shyaka Daniel address Kigali Rwanda by'umwihariko rero abakunda professor kabisa nange mumba ku mutima ariko n'abatankunda bose mbabasengera kugira ngo muhinduke mu nkundi So, ubwo rero tukaba tubasezeye kandi twizere yuko muzakomeza kudufasha nk'abavandimwe kandi mubikwiye ku mutima atari uvuga ngo nuko twari basabye ahubwo bibave ku mutima tuba tubibutsa gusa tuba tunabizeye Ndege kandi urake Ramba ziki kandi wayikuye Nase urumva nayikuye ese nyine mwisoko Ninde bakuguriye se none ho rako mbane yo kanza ari cyiza cyane. Wayibonye se ariko banzu ni umurize ho wowe. Yumva ari kwikiva mu. Ari cyose utumva. Ninde bakuguriye se? Nase nyine urumva inde wundi wangurira ubunyitaye. Ni mama nyine wayinguriye. Ni mama wakuguriye. Reka rero nkubwire ikintu kimwe. Nimba mwumva mushaka amahoro. Ubwire mama natwe atugurire. Uri kumva? Ubwire mama natwe atugurire amakanzu kwako natatugurire. Urayibura uyibona ubwire mama wawe natwe atugurire nta kindi urumva nta nubwoba ubivuga umva rero nkubwire soso wampfura mbikubwira hakiri kare urumva ese ndifura nkubwiye impfura ujye wumva urumva ibyo kuvuga ngo ndayibura nyireba ubyibagirwa urumva kuko byonyine ugutyo uri kuyireba nyambaye abari bwo bwa mbere n'ubwanyu kuko ni wibeshi kajyana ahantu nayibitse byanyine ukanakoraho cyangwa asanga wanayizinguye kadogo uzareba ibintu bikubaho nge ntugira ngo nibira byawe na muto ningo yantwikiye unayenda hishiye nge n'ubuzimu zabubura mbikubwira urumva n'ubuzimu zabubura ase ko mbona ajya ngira muranka ngukanga iki se ngeze ndi kukubwira ubigerageze none uzabirebe urumva Siko nta nisoni mugira. Nta nubwoba rwose mugira. Ntaramenyere umva gutyo uzagiye ibona nuko nyambaye.
uje abari buzagiyire kuko niwibesha kajya naho na ibitse muvandimwe nkunda uzahura n'uruva gusenya urumva hey nabyumvise uri kumva kandi kuko ndimana nakurenganya nta nikintu mfa nawe ngomba giye kugenda nkashaka ma muri kumva kamubaza ukuntu ashaka kugurira kanzu hano mu rugo wenyine twebwe ntatugurire none hakasohara nimba taratubyaye ariko ibyo nibi nase ubu ndasanzwe atabagurira mama satugura tugurira iki mama hari umwe rero utagura umwenda muri rugo usibye wowe nuko nyine ari yo mafaranga yarabonye ari amafaranga yarabonye umva reka baravuga reka banza ngurire abakobwa batatu uri kumva neza ndabizi nyine twese hano mu rugo turakuze uri kumva kandi natwe dukeneye kwambara none nibwo ndashaka kugenda kakugurira ikanzu twebwe ntatugurire Mwanese ariko mujye mushira mu gaciro urumva nta cyumweru gishize yinguriye nta n'ukwezi gushize we nduvuge ngo yanze kugukurira wasanga ritwa dufaranga yarasere reka tarebye ahantu yabika ngashake nande noneho namara kwamesha twese agenda tugura nuko twimbe tudakora mu rugo nuko ari nge wari ukeneye kwambara cyane mwebwega mufite imirimo nuko akari wakunda ngo dufite akundi nasebe ko abo ntujye ubona ibirakase ngo muba mwankundiye se twagukunde hari umuntu wakubuze nanjye nza gukora mumubarira amafaranga nige weza wumva nkubarira nabahereze ese ubwo ubona umuntu yagura umwenda wigeze wumva nge nkubarira koko umva reka nkubwire kana era nubwo nshaka guserera nawe gusa mama rambo uri kumva natwagomba tugurire natatugurire uraza kubireba intambara iri buhanga ariko ibyo nibi ubu kubera kagakanzu niko kagakanzu ese ko mwari ukita gakanzu urabona kari agakanzu cyangwa ni kanzu nyine ni ikanzu ariko namwe nta mpamvu yo kubigira intambara ariko ikanzu isi utyo yakugurira nase niyo mpamvu mwabigira intambara kwe intambara natwe natugurire nyine twebwe se ntidukeneye kwambara tugasa neza nyine mwihangane mwihangane nibura hashire n'agahe gatoya wenda nihashire n'amezi angahe akugure uzajye wateza akavu ariko iyo kanzu nta nubwo bayiguriye mu Rwanda kubera si iki ashaka gutumiza imyenda yo hanze kabare yo wambaye naho abandi akenda gatoragura byacagwa hariya ariko mana yawe cumi na gaciro umva atatugura ikanzu imeze gutyo umva iyo azaza niyo ari yose ntayo ushobora kwambara icyo cyo ndakikubwira nawe se ushaka imeze gutyo ushaka imeze gutyo ariko ibyo mbwira ubundi ni rugutima nkorora kubera se kumva ntashobora rega ni wari kubintera nuko nyine bagutetesha bakugura amakanzu reka bakugize umwana oya mwagiye mureka ishyari koko nukuri iyo ni ishyari rake none se ni iyo ni ishyari wambaye iyo kanzu soso nanjye nambaye bira bintu bya ubuse wambaye wowe nimbi ariko ibyo mbwira ni tugurane se basi tugurane wishime yayikuguriye akuguza amakanzu yawe nanjye agomba kungurira atangurira umva nkamwe namwe azabagurira neza nimba atarambyakanyira kundi mpamvu uzajya unyambika ngo hariya muntu ko ngo bafite akazi ngo bagomba kwiyambika mwege mufite akazi nta gihe cyose umubyara ashobora kugurira umwenda w'umwana ubwo yaba nta kazi afite rwose nyine ndabyumva erega nuko ariyo mbese niyo mafaranga yabonye aravuga reka mbe nguriye uyu abandi babona n'uturaka bakaba babona udufaranga Nawe imyenda utindi cyane muri inzu hari niyo utajya wambara. Ok ngaho ujye ufata nawe twambarane nimba ari cyo kibazo ufite. Tuyambarana se hehe. Ntabwo nagiye kwambara sinye ntabwo ubu ukuntu wanyatse imyenda yawe nabira kereka ibyo. Wari uyijyanye bujure rega. Reka tubyoye genda abonana na mama. Nta nicyo nkubaza muvandi. Si inkwanga ituriza uretse mama burara asobanura mama ashaka kugura aho nyere twebwe ntatuzi. Mvikanje abayikanjira.